Iyi radio mwumva ni radio inkingi, inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Akunzi ba radio inkingi basuje muri kumwe na Musabye Imana Gaspar. Turi kwa kabiri ku itariki ya 8 y'uko kwezi kwa 10 muri 2024 ndabasuhuje ndagira ngo mbabwire muri rwa rubanza rwa Onana uko rwagenze uyu munsi n'ubundi abantu bakubise baruzura nkuko bisanzwe ariko uyu munsi niho hatahabaye abatangabuhamya benshi kuko hatangiye witwa General Fourcade akaba ari wategekaga ingabo zaje hariya muri Operation Turquoise zaje mu kwezi kwa gatandatu mu 1994. La Fourcade rero yavuze ko yari muri kompanyi y'abaparakomando b'abagituruze bakamuzana gutegeka Operation Turquoise. Araza icyo yavuze cy'ingenzi nuko baje mu Rwanda bagomba guhagarika intambara noneho kandi bagomba gukiza abantu. Yavuze ati kugira ngo batavuga ko hari igihande tubogamiyemo twaraje duhagarara Goma ati ntabwo rero twaje mu Rwanda ngo duhagarare Kigali nkuko bavuga ko dushaka gushyigikira twanze ko bavuga ko dushyigikiye nk'ingoma ya Byarimana. Yavuze ko bakije abatutsi 10,000 aravuga ati ni bake urabye n'abapfuye atari ko nibura twagize icyo dukora kuko ibihugu byose bikomeye ku isi byari byanze kuza Ubufaransa n'Abanyamerika niko yavuze. Yavuze ati icyo navuga ku gitabo cyawe na namba murega ati nuko yavuze ukuri. Yavuze icyo Operation Turquoise yari cyo n'akamaro yagize. Yavuze ati niyo mpamvu abashaka kugira ngo bavuge ngo igitabo cyawe na cyafubije Jenoside ati ntabwo ari byo. Ati icyo nakwemeza nuko FPL yakomeje kubagashoza ntambara. Yavuze ngo de visible cause yakomeje kubagashoza ntambara akaba ariyo yatumye rero ibyago byose biza mu gihugu. Yaravuze ati impamvu mbivuga ati nuko FPL n'igihe yari imaze gufata ubutegetsi imaze kugera i Kigali yarakomeje igenda ya Dalonor mu majyaruguru ifata abantu barenga miliyoni irabasunika ibageza muri Congo ati ndetse baragiye babombarida n'ikibuga cya Goma ati bamaze kubombarida ikibazo cya ikibuga cya Goma ati twagombye twazana indege zacu kugira ngo zihagarike FPL ati naho ubundi yari giye no kutumara no kumarira abantu bambukaga harya muri Congo ati kandi uretse ibyo ati yo ni miliyoni imwe ati hari indi miliyoni nayo yari muri zone Turquoise muri ya zone humanitaire sure yari zakiwe na za Gikongoro naho yavuze ati hari harimo abantu ibihumbi hari harimo abantu miliyoni ati nawe FPL yashaka kubamara nuko twagombye guhagarara guhaguruka tugahagarara ati ni ukuvuga rero ko uretse biriya bihumbi icumi by'abatutsi ati hari n'abahutu miliyoni ebyiri FPL yashaka kumara twakijije. Bamubajije niba harabaye itegurwa rya Jenoside yababwiye ko ibyo bintu atari yavuze ko atari spesiyalisite ni ukuvuga ati ntabwo ndi umuhanga muri ibyo bintu icyo kibazo ntimukimbaze. Muri abo bavoka rero barega Charles Onana yavuze bavuze ko La Fourcade bamureze inshuro nyinshi kubera ko nawe bavuga ko ari mu bantu bijanditse muri Jenoside kubera ko bavuga bati Operation Turquoise ntabwo yakijije abatutsi nk'uko byagombaga. La Fourcade yababwiye ko ibyo bintu atari byo ko imanza zose bamureze baziteshije agaciro. La Fourcade yanavuze ko abajijwe na n'umwavoka wa Charles Onana yavuze ati buriya FPR impamvu ikunda gusa naho yiyenza ati umuntu wese uvuze igashaka kumugerekaho icyaha cya Jenoside nuko ishaka kuvuga ngo yakoze ngo intambara ngo yo kubohora igihugu ariko ishaka kugira ngo ihishe ubwicanyi yakoze. Aravuga ati FPR ntabwo yaje ije kurengera abatutsi FPR uko bigaragara yaje gufata ubutegetsi. Arangije rero hakurikiyeho ambasaderi Yohani Swinen. Ambasaderi Yohani Swinen yavuze ko yabaye mu Rwanda kuva muri 1994 kugera muri 1994 ari ambasaderi. Hanyuma avuga ko yavuye mu Rwanda ku itariki ya 12 z'ukwezi kwa 4. Yavuze ati navuye mu Rwanda kubera ko nanjye bari bashatse kunyica ati umuntu witwa Colonel Leonidas Rusatira yaraje akomanga iwanjye avuga ko ndi kuri lisiti y'abantu bagomba kwicwa ko ngomba gukiza amagara yanjye ati nuko navuye mu Rwanda. Yavuze ko kuri ibi bya Charles Onana bashaka kuvuga ko afobya Jenoside. Yavuze ati Jenoside Charles Onana ntayihakana ati nanjye sinayihakanye ati kuko ninjye wakoze preface y'igitabo cya Patrick Mbeko giherutse gusohoka ati Jenoside turayemera atari ko umuntu wese ushinze kuvuga ku bintu bya FPR niwe bahita bavuga ko ashaka gufobya Jenoside.
avuga ati ibi ngibi ndabivuga kubera ko tugomba kuvuga ko FPL ifite uruhare muri biriya bintu ati FPL yaje itera igihugu yaje ifite intwaro hanyuma niyo yakomeje kwica seselofe no kuvuga igihe bavugaga bati mureke imirwano ibihagaze tuyo ko twakora imishyikirano y'amahoro yavuze ati cyo FPL yagiraga icya igakubita ikongera ikubura intambara ati niko byagenze ati bingi ndabivuga mbihagazeho kubera ko nigeze kujya gusura abari bakuye mu byabo bibyumba ati gihe mari numva ngo bafashe byumba ati ibyo bintu byarantangaje ati kandi icyo gihe amahoro yarahari muri CSRF avuga ati ibyawe byose FPL ifite mu ruhare ati kandi noneho ati ibyo mvuga nibyo ati kubera ko na Blinken ntuza ministre Blinken w'abanyamerika ministre w'ubanyi n'amahanga yaravuze ati su France akababara abanyarwanda bafite n'akabanyarwanda bose ari abahutu ari abatutsi ari abatwa ati ntabwo ari abatutsi bonyine ati niyo mpamvu bagomba kureka abanyarwanda bose bakajya bibuka babo yavuze ko ibyo bintu byo kwibuka ari ikintu gikomeye cyane ko umuntu wese washatse kuvuga ko hagomba kwibuka abantu bose bagiye bamwica yavuya nawe yavuze uriya muririmbyi Kizito Mihigo ndetse yavuga yagarutse no kuri raporo yo mu 1993 hari mu kwezi kwa kabiri igihe FIDH n'indi miryango yaje gukora raporo muri uka igihe bajyaga mu Kinigi bakavuga ngo ko guverinoma y'u Rwanda yishe y'abatutsi bakagenda bagataburura bakabyerekana bakabikoramo raporo yavuze ati icyerekanaga ko Leta y'u Rwanda na Habyarimana bari bafite ubushake bwo kugira ngo haze amahoro ati nuko icyo gihe we na Nsengi yaremye wari muri parti d'opposition ni ukuvuga ko atavugaga rumwe na Habyarimana atariko icyo gihe baremeye bombi basinya itangazo ryerekana ko koko ubwicanyi bugomba guhagarara ndetse ko n'ubwabo bwarabaye muri ayo majyaruguru nabwo bagomba gushaka ababukozi bakabacira urubanza bashatse kumuzirika ku kibazo cya planification du genocide ni ukuvuga ko genocide yateguwe yongeye basubiramo ko atigeze abona ibyo bintu ko yari mu Rwanda ko nta bimenyetso na bimwe byerekana ko bateguye genocide yavuze ati narusha ntabwo bashoboye kubyerekana kuri we avuga ko mbere ya yitakesheje z'ukwezi kwa kane mbere ko bamanura indege ya Habyarimana ko bayirasa bakayimanura yaravuze ati nta cyerekanaga ko bateguye genocide ati icyakora nyuma y'itariki ya gatandatu y'ukwezi kwa kane yavuze ko harimo l'intention ni ukuvuga ko ubwicanyi bwabaye ku itariki nyuma ya gatandatu y'ukwezi kwa kane wasangaga harimo ubushake bwo gutsemba abatutsi atariko mbere yaho ibyo kuvuga ko bagize icyo bateguye ati ntabyo nigeze mbona ati kandi nari mu Rwanda hanyuma rero bamubajije basobanura ko ibintu byo gutegura genocide ko ari imwe mu kintu cyerekana ko habaye genocide avoka yasobanuye ko ibyo bintu biri muri mu mategeko y'abafaransa baravuga ngo la planification est une de condition kugira ngo habeho genocide baravuga bati itegurwa ni kimwe mu bintu amategeko y'abafaransa yashyizemo kugira ngo habeho genocide naho mu mategeko y'ababiri bavuga l'intention kuba hari ubushake ni ukuvuga rero ko ni amategeko adahuye ariko swine ni yacuritse icumu avuga ko ibyo bintu byitegurwa atabizi rwose yavuze ati Kagame ati ngewe ubwanjye naramwibarije maze kubwira Habyarimana ko agomba guhagarika LTLM ati nagiye kureba Kagame ndamubwira ngo dore Habyarimana agiye guhagarika LTLM nawe ugomba kudufasha ugahagarika Radio Muhabura ati kuko nayo ivuga amagambo y'inzangano ku Bahutu avuga ko Kagame yiyangiye yongeye kugaruka ku bwicanyi bwa FPR aravuga ati igitabo cya Jules Deriva kirabwerekana iby'intangarugero avuga ko igitabo cya Onana gifite akamaro kamwe gakomeye cyane ni ukwerekana kugerageza kwerekana ibintu byabaye mu Rwanda tugakomeza kubyibazaho kuko ibintu byabaye mu Rwanda nk'uko Swine nakunze kubivuga ntabwo ibibazo byose byari byasubizwe yavuze ko igitabo cya Onana kiri bimwe mu bisubizo biriho ubu ngubu bituma twakwibaza ibintu byabaye mu Rwanda bimwe tukabibonera ibisubizo kubera ko bitarabonerwa ibisubizo hakurikiyeho Yozefu Matata rero yavuze ko kuva muri 1994 nawe bamurega ko afobia genocide aravuga ati kandi nyamara uko bigaragara nanjye ndi umwe mu bazize iriya genocide avuga ko hari bene abo bapfuye ndetse ko banamufunze bamuziza ko ari icyitso cya FPR
Matata yaravuze ati mfunguwe niho natangiye akazi kanjye kurenganzira gukiremwa muntu ati bisha abantu FPL maze kugera mu Rwanda maze gufata ubutegetsi ati kuri yo kuri 27 kwezi kwa munani natse audience kwa Perezida Kagame ati nakugiye ubwo yari ministre w'ingabo ati nenge ndamubwira ngo ingabo zawe zamaza abantu ati kandi ntabona ari nagiye ngenyine ati twari batandatu ati kigiye naramubwiye ngo nibakomeza kwica abantu zagufata mu ngoto ati abantu twari kumwe batandatu bose bagumirwa atari kubyo narabimubwiye nawe yasubiyemo ko ibintu byambe ko bifite nako ibintu byaonana bifite akamaro kubera ko nawe yerekana ko hapfuye abahutu agapfa batwa hakapfa abatutsi ndetse Matata yagarutse no ku muntu witwa Mushayidi aravuga ati Mushayidi yari umucikacumu nawe n'umuntu wemeraga ko habaye ubwicanyi ndengakamere ndetse FPL ikaba yarabugizemo uruhare runini cyane arongera agaruka kuri Kizito Mihigo nawe avuga ko nawe ari umucikacumu ndetse agaruka no kuri Karasira Aimable Ruzarama nawe avuga ko bose ari abantu b'abacikacumu bashatse kwerekana amabi FPL yakoze ariko bose ubungubu ikaba ibacura bufuni na buhoro muri gereza hariya. Hanyuma yasomye na document ya y'umupadiri witwa Bushayija ahavuga biriya bintu byo kubeshya mu muco wa Kinyarwanda yerekana rero ko muri biriya bya FPL naho haba harimo ibyo bintu byo kubeshya mu rwego rw'intangarugero. Nawe yarangije avuga ko onana icyazira ari uko yakomeje ku bwicanyi bwa FPR akaba ari cyo rero azira muri kino gitabo cye nyine cya Operation Turquoise akaba ariyo mpamvu ngo barimo bavuga ngo nabambwe. Undi watemwanye ni Marie Jeanne Rutayisire yavuze ko yari atuye i Remera hanyuma FPR ikahafata yahafata ikabajyana mu kigo cya FPL harya muri CND bava muri CND ikabajyana ikaruruma hanyuma bakagenda kugeza igihe bageze ibyumba umugabo we bamutsinda iyo baramwica hagati ariko bagiye bica n'abandi benshi cyane. Hanyuma yavuze ati abantu bishe umugabo wanjye ndabazi rwose neza bakoraga muri DMI yavuzemo uwitwa Aaron Ngendahimana avuga n'undi witwa Jean Bosco Munyanyindi ko abo ngabo babiri aribo batwaye umugabo bakamwica imyaka ikaba ibaye 30. Yavuze ko azi ubwicanyi bwa FPR ku rwego rwo hejuru ko kandi kubivuga atari guhakana jenoside ko nawe ari cyo azira. Uretse abandi bavuze bahavuze umuntu uhagarariye Suruvi havuga umuntu uhagarariye Rikra ariko bose urumva bavugaga bashaka gukomeza gushumangira ko jenoside yateguwe ariko umaze kubabwira ko aba batangabuhamya bose nana yatanze berekanye ko iyo ibyo byo gutegura jenoside nta byabayeho. Umutemo wa nyuma umutangabuhamya wa nyuma rero wa onana ni James Gasana yabaye ministre w'ubuhinzi hagati ya 1992 ndetse kuva 1992 kugera mu kwezi kwa 7 muri 1993 aba ministre w'ingabo z'igihugu. Avuga rero ko kuva mu kwezi kwa 1993 yagiye mu Swisi ngo aho adahunze ariko agiye gushaka ahantu haba umutekano we bakamuha rero ubwenegihugu mu 2009 ubu ngubu akaba ari mu Swisi. Yavuze rero ko ikibazo cyabaye mu Rwanda ari uko FPR yageze aho ikanga ibintu by'amahoro igashaka ko gukomeza kuba gashoza ntambara. Ahangaha yibukije ko FPL yakoze ibintu by'iterabwoba aho yagiye itanga amabombe igatega amabombe mu masoko ikayatega mu modoka zitwara abantu ikayatega mu bitaro. Yavuze ati hapfuye abantu benshi cyane ati ibyo bintu byatumye icyo yise la polarisation hagati y'amoko atuye u Rwanda noneho hivanzemo n'intambara. Rero yavuze ati ibi byose byabayega umumunwa. Yavuze kandi nawe nyine ko FPR ari bonyine abayazana kubera ko igihe babaga basinya amasezerano y'amahoro cyangwa se basinye cessez le feu FPR yacaga ruhinga nyuma ikongera igashoza intambara. Yavuze ko FPR nayo ari nyine abayazana ko umuntu wese uvuze ko yicanye bahita bamushakira ibyaha nuko naho rero nawe yagarutse ashumangira ko iriya miryango yose irega Sharonana nta kindi ishaka ari ugushaka kugira ngo bapfukirane ukuri ku byabaye bashaka cyane cyane gupfukirana ubwicanyi bwakozwe na FPR.
yavuze ibyo bya polarisation aravuga ati kugira ngo mbabwire ikintu FPR ariyo nyirabayazana ati yakomeje gutega ari amabombe yezaho iterana intambara iriya ntambara yateye muri 92 yaravuze ati intambara muri 92 abantu bagezeho babona ko FPR imeze nabi ati kuko icyo gihe mwibuka ko twari dufite gouvernement irimo impande eshatu hari harimo MLND hakaba ibyo bitaga FDC FDC bivuga Force Democratique pour le Changement yari irimo ari amashyaka yose ari MDR ari PSD ari PDC na PR iyo FDC rero FPR tangiye kuba gashoza ntambara cyane cyane kuva muri 92 FDC yacitsemo ibice bamwe biyomeka kuri MLND abandi biyomeka kuri FPR Gasana James yavuze ati niho ikibazo cyatangiye gukomerera abo bantu bamaze gucikamo ibice bibiri barahanganye rero kugeza igihe habereye muri abwicanyi n'amahano yose yabaye bamaze kurasa indege ya Habyarimana urubanza rero ejo ntabwo ruzakomeza juge president yavuze ko ruzongera gutangira kwa kane saa tatu n'igice ubwo ngubwo rero kwa kane niho umuntu azongera kureba uko bizaba byagenze ngaho muramukemwe ari kumwe na Musabyimana Gaspard.